Icyaha nzicuza ubuzima bwanjye bwose. Eh? Esther, nibi ngibi kweli? Uko bitameze. Eh? Amafaranga yanjye yose ntanga buri munsi uba uri kuyaho ngingegera. Basi ndakwinginze. Iyi mbwa niyo umutungo wanjye wose ukaba Halo, Mushi. Yego. Uri amahoro? Ni amahoro bose. Gahunda yanjye uyigeze he? Gahunda yawe iri mu nzira, igiye gutungana. Gira vuba, nshaka gukora surprise madamu, ntabwo yari azi ko ndi buze. Kandi wibuke ko ari imyaka 10, wandikeho diza n'irangi rya shokora rimeze neza. Yego. Na couleur ya shokora. Halo? Halo. Mushi, nibwo nagera mu rugo, amasaha yangendanye, gira vuba. Nanjye nibyo ndimo ubu ngubu, aka kanya komande yawe igiye kurangira. Wibuke ko ari imyaka 10. Kandi gira vuba, nibwo nanjye nagera mu rugo, ntabwo nshaka kugira ngo bitinde kubera ko ni surprise nshaka gukora madame, sawa? Sawa. Gira vuba, ndagutegereje, sawa? Sawa. Sawa, ubwo naho mu kanya. Sawa. Uyu munsi wumva ndagutunguye gasore mwene shyira kera, sinatunguye bake. Ikanzu icyo nzi, ikanzu natumye mu Buholandi, nzi ko iri bugushimishe tu. Buriya rero ni uko ushatse wareba ikintu bikora. Amafaranga yaranshiranye, ntabwo mfite amafaranga yo guhereza abafundi, kandi uri kubona inzu nibwo yari igeze ahantu ikeneye iki, ikeneye amafaranga. None se uri kumbwira amafaranga, reba aranaguhaye ubushize, uzi ko nabeshye umugabo ngo mama ararwaye bagiye kumubaga mu Buhinde. Kugira nyamuku ayampereze, none ubu ngo ntawe uhari. Reba nariya waguze imodoka nagize yagurishije ikibanza kugira ayampereze. Ndi kumubwira ko mama akenewe kwitabwaho cyane, kuba ari kunsaba amafaranga menshi. Ubu ngubu ntawe uhari, ari no mu madeni menshi cyane, si ubwo. Ese chérie, nawe uri kubibona rwose, shakisha ikintu ubeshya umugabo rwose amafaranga aboneke. Sha nta mwese amafaranga arava he? Kubizi ko njye nta kazi ngira, nta hantu amafaranga arava, kandi abafundi bamereye nabi kuko hashize iminsi 2 yose badahembwa. Babwira nti murandaza kuyabaha, ureba hano sima zigeze, ibintu byarahenze, buriya nanjye udufaranga dukeneye mfite nadushyize. Ni ukuri shaka ikintu mubeshya, dore ari safari we icyo uramubwira cyose aracyumva. Niyo wamubwira uti ubuse undi mubwire ko umwana byabaye ngombwa ko umwana wawe akenera amafaranga ku ishuri babatse ikintu, ushaka ikintu umubeshya, ntabwo ushaka ikintu umubeshya nk'umuntu mukuru kiri butware amafaranga. Sha sinzi ko ari bunyumve, kuko ikibazo cy'umwana rero ntakimubwiye aragikemura, urumva afite amana, sinzi. Nagiye mubeshe kenshi ngo mama ararwaye, mama ararwaye, akeneye kujya kubagirwa hanze mu Buhinde, urumva? Nkabimubwira nkumva aranyumvise. Kuri iyi nshuro ntabwo nzi ikintu ndi bumubwire, kandi nta n'uhari. Noneho ntabwo nzi ngo azaza ryari, gusa numvise ari kumbwira ngo azaza mwa kiriya cyumweru, ariko ntabwo nzi ngo ni ryari. Sinzi. Okay, uzi ikintu nari ntekereje? Wafashe iriya modoka ukayigurisha, ukishyuramo abakozi n'ibikoresho bikeya biri kubura ku nzu, nabyo ugahita ubigura ahubwo. Ndakumva. Ahubwo chérie, unyunguye igitekerezo. Ahubwo wabwiye uriya mugabo wawe akagurisha iriya modoka ye, ko ari nayo inahenze? Noneho ahubwo iriya modoka ye yayigurisha, akaba ariyo dukuraho amafaranga umpereza, nayo yishyura ayo madeni wavuze afite, maze hakagira n'asaguka, ko dore iyanjye ntabwo ihenze rwose, iyanjye ntiyarenze na miliyoni 6, ariko iriya y'umugabo wawe iri muri miliyoni zirenga 20 na. Ni ukuvuga ngo byadufasha iki? Afite guhita aguramo akandi kamodoka ka make, ubundi ayandi mafaranga akayaguha, ukayampa, nanjye nkayakoresha, akishyura no ko ayo madeni yagiye afata arimo araguhereza amafaranga wampaga. Numvaga, ariko ntubyumve nabi, sibyo? Oya, nta kibazo, nakumva nabi Urabizi se? ndagukunda. Njye ntabwo nakwemera kugenda n'amaguru, ni ukuri. Maze iminsi ngenda mu modoka, ntabwo nakongera kugenda n'amaguru. Ubwo se abana twiganye bakongera kumbona n'amaguru, bazi ko nabaye umukire, naguze imodoka? Reka nkubwire, ibyo ngibyo ni ibyo uri kwishyiramo, urumva? Nta muntu uzaguseka. Niyo hagira n'ubikubaza, bavuga ati wahuye n'ikibazo kigutunguye, biba ngombwa ko uba wenda ari wayishyize no mu ngwate, urumva? Cyane, sinzi pe. Oya rwose, ndumva ahubwo wakakumvishije umugabo wawe, ukarishakisha uburyo umwumvisha kuri kumbwira ngo wenda afite amadeni ahantu henshi, bikanamufasha no kwishyura ayo madeni, ugafata hamwe mukayama, ayandi akayakoresha yishyura aho hantu wambwiye agiye afite amadeni. Ariko ndumva wabwira umugabo wawe ahubwo akaba ariwe ugurisha imodoka, dore nawe ufite nziza. Ngiye kariya kanjye katarengeje na miliyoni 6, uriya mugabo wamubwiye akagurisha iriya ye, dore ihagaze muri miliyoni 20 na, niyo yagira ute, yakemuza ibibazo, ukabona n'ayo kuma, akakuramo n'andi, akagura n'akandi kamodoka gasanzwe. Ese ubwo ngo njye ntabwo nagurisha imodoka rwose. Chérie, shaka umutima kuri iki kibazo, ntabwo nagurisha imodoka. Ko numva binkomereye koko? Ntabwo imodoka, sinzi ko yakemera kuyigurisha. Kugira ayigurishe arambaza impamvu iri kubintera kuba ndi kumubwira ngo ayigurishe. Arambaza impamvu kandi nta mpamvu namuhereza yindi. Agiye mubesha kenshi gashoboka, nawe urabizi. Ntabwo ari ukwanga kugufasha pe, sibyo? Nakoze uko nshoboye, ngira gute, nta yandi mafaranga nabona rero. Kandi mbabarira unyumve, ahubwo nkawe rero nk'umuntu nyine w'umugabo nyine uzi ubwenge, nawe ushaka ukundi kuntu wabigenza. Nawe njye umva, nta mafaranga nabona pe, singiye kukubeshya. Ariko rero bisa naho ariko ibintu ngukorera utajya ubiha agaciro. Bisa naho rero ibyacu mbona bisa naho bigeze ku musozo, kuko ntabwo nari nzi ko ariwe wambwira gutyo. Oya. None se uri kumva amafaranga ndayakura he n'utayampa? Ndakwinginze basi, reka kurakara, sibyo? Oya. Mbabara Bisa basi. naho kabisa Oya, ibyanjye nawe bigiye kurangira. Oya. Kuko ndi kubona ntazi nimba nsigaye nkwaka amafaranga ukayanyima, ubwo bivuze ko nta gaciro ukimpereza ibyo. Nk'ubwo nta gaciro ubihereza Guhereza cyangwa ufite abandi bantu bashyashya si gusa? Oya. Utekereza ibintu uko bitari. None amafaranga ko mperuka uyafite ameneka nk'imvura, utangiye kujya uyashyira he? Witekereza ibintu uko bitari, sibyo? Mbabara unyumve, ndagerageza, ariko sinzi pe. Windakara ngo ushake kumbwira ngo ibi biba hagati yanjye nawe ngo birenze no kuba mbihereza agaciro, sibyo? Mbabara wirakara. Oya. Nanjye ntabwo naba ntagufite, sibyo? Oya. None ukumva ko amafaranga azava he? Basi Ko ubizi ko ndagerageza. nta kazi ngira? Nyine. Amafaranga azava he? Nyine basi ndagerageza. Oya. Sibyo? Ugomba gushaka amafaranga kabisa. Se amafaranga atabonetse, ubwo ndumva ntacyo twaba tukivugana. Hari n'ahandi ubwo waba uyashyira, si gusa? Oya, none njye nawe twahujwe n'amafaranga? None tudahuzwa n'amafaranga twahujijwe n'iki? Se baby? Ukuri ko nawe ukuzi. Oya. Baby, waretse kurakara bigeze aho ngaho? Twahujwe n'amafaranga nyine. None se amafaranga adahari, ku isi twese tubaye kubera amafaranga. Amafaranga adahari nta gikorwa. Noneho bishatse kuvuga ko wankunze unkurikiye amafaranga? None wowe singukorera ibyo ushaka? Nese kubinkora noneho kuba Kweli Esther? Hmm? Ni ibi ngibi, iyi niyo nyiturano? Huh? Oya. Uzi neza ko nagurishije ibibanza byanjye umbeshya ko mama warwaye? Huh? Yego. Esther, uzi neza ko ntanga ibintu byanjye by'agaciro kugira ngo umwana wawe asome mu mashuri ahenze? Ndabizi. Kumbi ni njye uri kwishyura, uri kugura imodoka no kuyubakira kweli? Uri kubifata uko bitari. Uzi ko watuma nkora icyaha nzicuza ubuzima bwanjye bwose? Esther, nibi ngibi, amafaranga yanjye yose ntanga buri munsi ubu uri kuyahunga ingegera, abantu bakansika ngo ndongo umugore wabyara iwabo? Ndabizi. Ibyo bintu ntabyo uzi? Ndabizi cyane. Yego. Reba ukuntu natanze ibibanza byanjye nkajya kuvuza mu Buhinde. Reba ukuntu usubiza amaso inyuma, urebe ukuntu ubukwe bwawe bwamvunye, nkirengera dépenses zose, zaba iz'iwanjye n'iz'iwanyu mu rugo. Kweri ni ibi ngibi, iyi niyo nyiturano? Uzi neza ko nagurisha ibibanza byanjye umbeshya ngo nyokora rwagiye mu Buhinde. Esther, ni ibi ngibi? Nta kibazo, isi koko mbonye ko itagira inyiturano. Uzi amafaranga ndepasa ku mwana we kugira ngo yige neza? Inyiturano ni iyi ngiyi. Esther, ibi ni byo unkoreye? Sawa. Oya. Kabisa. Ntabwo ariko biri. Kweli? Uko bitameze. Eh? Koko isi ntigira inyiturano, niho nkora ibi ngibi. Basi ndakwinginze. Iyi mbwa niyo umutungo wanjye wose, ukaba unkiza mu madeni, nkaba naravuye mu nzu nziza ngo nze tube mu kazu kangana gutya kugira ngo ndangize ibibazo byanyu mu rugo. Oya, ndakwinginze. Iyi ngegera. Ndabizi ko wankuye mu buzima bubi, ndabizi cyane. Basi ndakwinginze, ngusabye imbabazi. Kweli? Oya. Ni igiki ntawukoreye? Nakwicaje aho abandi batagera, Esther, nkwambika icyubahiro, umuryango wawe ngo agaciro. Ntabwo nakumenye iwanyu muba muvundi. Ndabizi. Nyuma inzu nziza. Ndabizi, nibuka. Iwanyu bari bazi kwambara inkweto. Ni igiki mu buzima ntawukoreye, Esther? Nta na Iyi niyo nyiturano kweli? Oya. Kweli? Ndakwinginze, mbabarira, basi mbabarira. We, subiza hasi vuba amujinga we. Niko iyi mayibobo niyo we udatuma nguhemukira. Icara neza, icara hariya, egera umugore wawe, egera umugore wawe. Waretse kurakara? Egera umugore wawe, uri kunyumva neza? Egera umugore wawe, ubu yabaye uwawe, egera umugore wawe. Esther, iyi mbwa, iyi ngegera we, utaza gukinisha ukwemera kwanjye. Ndavuze egera umugore wawe. Esther, ntubona ibintu nkoreye? Ntubibona? Reka, reka.